gutembera ku Kivu abashaka kujya kuri Muhazi abashaka kujya mu Kagera rero ugasanga umugabo ashatse ni wa mugabo we wikorera ikiyede ubumba badafari ntago nakubaho umugore nje mbonye umugore umu amafranga tari nahita ngenda wowe ubwo nubwiza niba ubuze byibura gira ubwenge ibaze rero maze iminsi 3 ibaze ikintu byabimeze abadukurikiye mwese tubifurije ikaze ndetse no kugubwa neza aho muri hose kora subscribe like na share na comment uduhe ibitekerezo byawe kugira ngo ujye ubasha no gukurikirana ibiganiro byacu byose uko bisohotse ikiganiro cy'uyu munsi kiragira kiti ese kubera iki abakobwa cy'abagore bakunda abagabo bafite amafaranga dufite umutumirwa twabanye nawe ubushize ntago ari ubwa mbere tubanye nawe katumuhe ikaze atwibwire atubwire nuko abibona we nk'umugabo murakaza neza murakoze cyane wowe ibwira abadukurikiye nubwo atari ubwa mbere uduhe n'ibitekerezo byawe kuri icyo kintu cy'uko abagore cy'abakobwa bakunda abagabo bafite amafaranga murakoze amazina nitwa Rufigi Rufinazi Vision 2020 umurenge programme mani plaf wenyewe aka kwirya ukimara cyangwa se ruhara aka maso y'inyana ngabansuje abakurikiye Bambario TV bibutse ko mwakura subscribe like share and comment ku biganiro bijye bitandukanye bicaho murakoze kuba mu mayikaze yego namwe mwakoze kwitabira ubutumire bwacu ngatubwira uko ubibonere wowe nk'umugabo ubifata ute iyo wumva umugore cyangwa umukobwa akunda abagabo bafite amafaranga ku ruhande rwanjye mba numva ari ubujije impamvu wambaza ati ni ubujije ubundi burya urukundo nagara amafaranga kandi urukundo nagara icyo cyubaka kawenda ngwe nk'urugero ushaka kubana nk'umuntu kuri cy'amafaranga nyuma y'icyumweru cyangwa se bibiri ugasanga wenda mwakoze ubukwe muratandukanye ubwo rero urumva iyo wagiye kuri cy'amafaranga wowe ugenda uri ko uri focus ku mafaranga gusa ugasanga ntago wubatse neza ubwo urumva ko amafaranga nta ruharagira mu kubaka urugo nanone tugendeye kuri generation turimo amafaranga niyo agize ibintu byose dutuyemo urumva rero ntago wakwishora ku mugabo nanone udafite ikintu urakoze komeza ariko nanone kuba utishye ku mugabo ufite ikintu ntago bivuze ko ariyo waba focus ugenderaho rukuvuga ngo wowe washaka ku mugabo utamukurikiye amafaranga kuko amafaranga ni ibintu biza buri munsi amafaranga mwayashaka mugiye mutayabonyeze oya ariko burya nago bishoboka ko umuntu mwakura ngo mure kubura amafaranga araza ariko abari make ari kakaza ariko abari make icyo kibazo cyo kuba make erega nago turi kuvuga ngo umuntu ntayo burunda afite turi kuvuga nyine abafite make ya nyine badafite menshi cyane oya wenda nk'abakobwa bo hari ukuntu bumva make umukobwa abashaka gutembera ku Kivu abashaka kujya kuri Muhazi abashaka kujya mu Kagera rero ugasanga umugabo ashatse ni wa mugabo we wikorera ikiyede ubumba badafari akura amafaranga make akura nk'ibihumbi 300 ku munsi ariko ibyo bihumbi 300 afite uburyo abijeramo ugasanga ahahiye urugo wenda yishyemo n'inzu muriho n'amazi wenda kubakodesha none umukobwa we nago yimagine ibyo bintu we abashaka kubaho bwa buzima buryoshye nitemberere mbese mu mvugo z'iki gihe neza abagabo ntago mukunda gutembera no kuryoshya abagabo turabikunda ariko dufite uburyo tubikoramo ntago wajya gutembera uzi ko urugo nta kintu gihari ugomba gutembera kandi ukagendana n'umuryango wawe ntago watembera ntusi watembera nta kabungo wasize mu rugo ntibibaho ntago bishoboka ariko abakobwa bo ibyo ngibyo ntago babireba niyo umubwiye ati madamu bimeze gutya na gutya reka dusige kawunga cyangwa dusige umuceri we nagabyumva we icyo bashaka bashaka kuryoshya by'umunsi umwe ndetse buriya nta mugore ujya uhangayikira urugo nyine uvuze ko nyine akuvuze da nk'umugabo ku giti cyawe ariko n'abagore bajya bahangayikishwa n'urugo ibyo ni ibya kera ntabwo ari iby'iki gihe kubera iki se uvuga ngo dufate urugero mu Rwanda uvuga ko abagore bose bo mu Rwanda
bakunda kuryoshye. Umugore hava akagera. Ubu ni ukuvuga ngo umugore ni ikiremwa cyaremwe gikunda kuryoshye. Umugore yavuye mu rubavu. Ay, ibyo bintu by'imbavu ngaho komeza ntakibazo by'imbavu. Mbese reka ngo bazenda nk'akabazo kamwe. Ubu uri umugore cyangwa se uri umukobwa. Wakwishimira kugera mu mujyi wambaye ubusa? Ubusa gute? Ubusa muri iyi minsi abantu babyumva mu buryo butandukanye. Ubusa ni ukwambara miningo, ubusa ngo... Ujya mini zigezweho. Nyine... Reka nguhe urugero wenda rufatika. Wenda wambaye nk'imyenda igeze mu 50,000. Noneho hari undi wambaye imyenda y'igihumbi. Umupira w'igihumbi, ijipo y'igihumbi. Akenshi ubona kuvuga ngo ni musazi, bino bitenge bya musazi. Bya musazi. Ubwo rero uko yabyumva naga kimwe uko wabambaye imyenda mu 70,000 na musazi 400,000. Ubwo urumva abashaka kujya mu mujyi yambaye imyenda atwika mu mvugo z'iki gihe aryoshye muri make. Akatwika gakunga. None se wajya mu mujyi wambaye musazi. Ariko erega nta wishimira kwambara nabi cyakurya nabi cyakurara habi. Niyo mpamvu ngubwira ngo urukundo rwaracitse muri iki gihe rero. Ntago abantu bagikunda. Oya ntago bagikunda we akunda ibyo ufite akunda amafranga. Iyo ashize se baragenda. Aha. Ntabyo uzi wowe. Baragucitse se. Ntabyo uzi. Baravuga ngo rubara warubonye. Buriya ninjye wabikubwira kuko mfite experience. Mfite experience byagenze bite. Ntabwo uzi umukobwa wangatiye kuba ntacyo nari mfite wowe. Yarakubwiye ati Eliya nta kintu ufite kwishi wapi nta kintu twavuga. Yamaye nka data. Yarambwiye ati ubundi wowe kuza muri uyu mujyi nta kintu ufite. Ubwo ati cishene ugende. Ntacyo navuga nawe. Akabikubwira gutyo ntaga wenda gukatira guha izindi mpamvu abikubwira gutyo. Umuntu ugukatira ni uwa kera. Abikigesera w'iki gihe we abagukurikiye iki amafaranga. Ubwo iyo udafite amafaranga ahita gukata inyaka itubwira ati cishene n'ikindi gihe. Nese ubwo umugore none ari we uramutse afite amafaranga menshi kukurusha. Murumva nyine natwe abasore ibyo icyo gihe ni igisuzuguro. Kubera iki byafatwa nk'agasuzuguro? Gaye ibaze nawe uri ibaze nkawe. Unonze. Kuvuga ati umusore w'ibyanwa ndagutunze. Wajya ugenda wajya mu basore cyangwa se wajya hano handi mu bindi birori. Ukavuga ati cya gisore cy'ibyanwa bibi. Uzi ko ari njye gitunze. Buriya abuze amavuta. Nese yagusebya mubana agukunda. Urumva we nta kintu yaba yagukurikiyeho abagukunda. Urumva ko atajya no kugusebya. Oya, ibyo ngibyo ntabwo wabimbwira ngo mbyumve. Kuri iki gihe nta rukundo rukibaho. Urukundo ni amafaranga. Ibi bizimariyaje zose ziri kuba, ibi bikwe byose. Bamara iminsi ingahe se badatandukanye? Ahubundi kuki abakera batandukanaga? Nuko nta mafaranga yabagaho cyangwa nuko icyo gihe abagore batakundaga amafaranga. Nose umugore wa kera ko bamujyanaga bamufataga bakamushyira mu ngobyi bakamujyana. Ugasanga nkawe baragufasha bakujyanye. Oya w'intanga w'urugero. Oya ndagutanga urugero. Niwe turi kumwe hano. Ngaho ntibanjyane. Bagufashe bagushyize mu ngobyi imbaye n'ingobyi simbizi. Ni ingobyi. Bakujyanye nk'ibwote amasimbi. Ugasanga baguhaye umugabo utazi. Icyo gihe noneho wowe uramutinya uranamwubaka kuko utamuzi. Ariko iby'iki gihe mumarana imyaka 5. Yewe wamuteye inda buri munsi muraryamana. Mbese ubwo ni gute utamuhara ruko? Ndubundi aza waramuhaga. Neza abakera ntabwo yamuhagaga. Ya. Abakera yazaga afite n'ubwoba. Afite n'intinyi. Mbese ubwo urumva ari byiza kubaho mu bwoba. Ni byiza nyine ku ruhande rw'abagabo ariko ubwo urumva ko muri kwikunda muri oya ntabwo turi kwikunda. Uko ni ukwikunda mwe mushaka ko babatinya ngo mushaka ko babakunda. Nukuvuga ngo umugore yaremewe kuba umufasha w'umugabo. Umugabo yaremewe kuba umwami w'urugo. Ibaze noneho ku ruhande rwanjye simbyemera. Ibaze noneho umugore yabaye umwami umwamikazi. Umwamikazi. Umwamikazi w'urugo. Ibyo byakunda. Oya ntabwo byakunda. Iki gihe ubusuzuguwe. Oya ntabwo ari ugusuzugura. Wari wabona intare yarishije ubwatsi. Icyo gihe rero waba undishije ubwatsi kandi ndi intare. Uri intare. Ntabwo urya dodo. Oya ntibibaho. Ni inyama gusa. Rwose. Ntabwo nakubeshya kandi. Wenda reka ngiye nguhe urugero nk'umukobwa impamvu wenda ntakunda umugabo udafite amafaranga. Wenda ubwira wowe uko ukuntu wahita ubibona. Ngiye wenda urugero uwo muntu yaba nitinya. Yego. Nsa nk'ukurengeye ariko nanone ntabwo mbishyigikiye cyane. Ashobora kwitinya muri sosiyete akavuga ati imodoka agendamo ni iy'umugore we, inzu batuyemo ni iy'umugore we, byose ni umugore we. Nawe akaba yagiramo ipfunwe. Ngana umva icyo kibazo. Nyine ni sosiyete niko tubayeho nibwo buzima turimo. Ariko ntabwo bikuyeho ko hari bamwe babana umugore afite amafaranga menshi kurusha umugabo.
Ingero ziba zihari. Ingero zirahari ko ntago nabyumva. Ntago wabyumva. Kuvuga ngo iteka ryose urumva. Umugabo ahora ari umugabo. Kuki se Imana yafashe nyine n'umugore ahora ari umugore kuko nyine ntiyaba umugabo cyangwa umugabo. Fata Imana avuze ati uwo ubaye umugabo, uwo ubaye umugore. Nuko yarize ubushobozi bwacu. Oya. Wendi ibyo ngibyo by'Imana tubyihorere kuko nacyo tubikire ku Rwanda ariko hari bamwe wenda bayizera cyangwa bamwe batayizera ntibabyumva kimwe icyo turi kureba ni ikintu cyakasha amafranga ni ayoboye se amafranga ayoboye se nanjye abatari amafranga ngomba nicaye ahirega eh ntabwo umugore yapfa kubyumva ukuntu atazajya asohoka ukuntu atazabaho neza bibi kibazo nk'umugore aramutse gusuzuguye biturutse kuri icyo kintu cy'amafranga oya tureke kubyita gusuzugura aramutse atangiye kuguhabura byose tuvuge mwari warusanzwe yafite sibyo n'abafite akazi murabanye bigeze kubuza akazi kawe ni ugiye gutangira none afate zancingano mwisi z'abagabo akajya yishyura inzu akishyura amazi ibintu byose nawe akaguha amafaranga nkuko we wabikoraga mu kimbo cyawe noneho kuko iyo umuntu erega ari gutanga urumva adahabwa abashaka icyubahiro kimwe nuko mwe mubikunda abagabo muri rusange sibyo impamvu mukunda icyubahiro wenda nuko mutanga mukifuza ko babuba n'umugore rero naguha azifuza kumwuba ese wabikora ntago nakubaho umugore ndese kuki umugore adakwiye kubaho umugore akwiye kubaho ntago mbihakanye ariko hari uburyo akwiye kubahwamo ubu ntago ubushatse kuvuga ko uburyo umugabo yakubahwamo atari nako umugore yakubahwamo wowe ndagenda ku rugero wari umpaye wari kuvuga agutunze kuri buri kimwe ibaze noneho uri umugore ununze gusa ubwo nawe ndi umugabo ubwo nambaye ngirwa mugabo nambaye imbwa rubebe ku gasozi none se naba nsigaje kumera umurizo ubwo abatunzwe n'abagore bose ngereka mbabwize ukuri uri umugabo ukaba utunzwe n'umugore wa mugabo waho uri hose utunzwe n'umugore reka nkwihanangize guhera uyu munsi bisubirwemo kuko nge nawe nshaka umugabo utunzwe n'umugore kiba ari igisuzuguro agasuzuguro wenda sosiyete ni kwibibona ariko nanone gatugereho nk'abantu nge ndi umusore ndashaka umwana akanyubaha n'ese ubwo nimba ndi umugabo umwana yanyubaha gute nimba abona mama we ari we umu amafaranga umwana atansa bikaramo ngo nyimubonere atansa babike ibintu byose ngo mbimubonere abisaba mama akabimubonere umwana w'icyo gihe aragusuzugura akakubahuka icyo gihe ntabwo ubabaye umugabo ubabaye inganzwa kuba inganzwa naho bituruka naho ngaho bituruka ibaze papa wampaye amafaranga kugura umugati nawe mfite genda ubwire nyoko wajya kuri mama we amafaranga akayamuha icyo gihe umwana ahita kubonamo rubebe urumva ko ari wowe ukoresheje ubwo buryo bwo kuvuga genda ubwire mama wawe ntago se wakwegera umugore wawe ukavuga ati umwana akeneye iki mukakimubonera aho kugira ngo ujyemo ati jya kwa nyoka biguhe oya abana bisanzura ku babyeyi b'abagabo n'abagore se cyane cyane wenda muri sosiyete ko tumeze abakobwa akunda kwisanzura kuri bapapa wabo abahungu bakisanzura kuri mama wabo ibaze none umwana w'umukobwa wanjye ukansiba ikintu nkakibura icyo gihe tayari ugomba nasebye none wajye kuri mama we akakibona ibaze noneho icyo gihe kurumba mbaye imbwa umwana azagenda mu rugo se papa wangure shokora genda ubwire mama wawe umwana azajya ku ishuri icyo kiniga agikurane avuga ati uzi ko burya papa n'amafaranga agira noneho uko ugenda kura ubwenge buza azabona ko ntakazi ufite noneho ari mama we udutunze ibaze kuba utunzwe n'umugore noneho n'abana akabibona icyo gihe baragusuzugura ntihahandi uzataha yewe wanyweye n'icupa ugasanga ati se n'ubundi kari mama wawe yaguhaye ibyo usinda icyo gihe tayari ubwo bamaze kuba inganzo none se tuvuga ufite ababyeyi sinzi niba bafite ababyeyi urabafite papa wawe ntago afite akazi mama wawe aragafite mama wawe ni nkaho ari kubamenya wasuzugura papa wawe kuko atari gukora reka twe kwitiranya ibintu oya uvuze ku urugero ku mwana wazabyara ko ariko byazagenda wenda aramutse abonye ko byagenze bityo wowe ku bwawe wamusuzugura ubwanjye ntabwo namusuzugura impamvu urashaka kumusuzugura hari ubundi kubura akazi muri iki gihe urabona ko ari ibintu bikaze biterwa n'impamvu nyinshi nshobora kuba nari mfite akazi nkakabura icyo gihe nyine hari ukuntu biba byaragenze icyo gihe nyine nawe wemera kubaho muri ubwo buzima ariko
ibaze kuba uri umugore wowe ukancaka muri make ukanwa n'uzi bwa rawo nabanandije ntakwambara ni stida ibaze uri umugore ukanwa nakwambara stida hari ngambara na gatimba neze stida ko yambarwa fita amabere icyo ngana byibaze nyine uri umugore ukanwa tayari bwo nakwambara gatimba ngambara ni stida oya hari bugu muri Aziya umugore akumugabo ni imico itandukanye na turi mu muco nyarwanda turi mu muco nyarwanda gaye ibaze uri umukobwa ukaza kunwa ndi umuntu w'umugabo nese ubuko biri guhinduka noneho abasore muri kwanga guko abakobwa erega abasore turi benshi twabaye ibora nese mubeshye nyine wapi ntago bavuze sha ngagenda umushaka bavuze nyine abo ngabo bafite amafranga abagore bakunda erega kuri iki gihe no kubona akazi ni ibintu bigoye ntago ari ibintu nyine byo kwishaca kwiki bisaba kubuzwi bisaba ibintu by'ikimenyane none uri umwana wavukiye mu bakene ugasanga wavukiye nka za nyabinoni kuza mu mugi ni ikibazo nta muntu hazi icyo gero umva kubona akazi biragoye none wa mwana w'umukire we kubera ko bafite FM imukurikirana we azagenda abe manager kandi ari uko adashoboye kukurusha none ugasanga n'ubundi abo bakire baragenda badukandamize ubwo na mu cyaro rero kuri gare n'umuntu igare se ndariguriki kireka ni bandere nkunga nkarigura reka kuri iki gihe ibintu byose byarakaze ibintu byose ni amafaranga umukobwa mu cyaro we areba iyo ufite inzu kandi inzu ya make yo mu cyaro iba yoroshye ufite igare ufite umuhoro ufite n'inka icyo gihe tayari umukobwa mu cyaro wose washaka uramubona ariko mu mugi ibyo ntago ariko tugenderaho udafite akageretse ntago bya ewa atagenda muri vewiti nziza muri Range Rover nabonye nawe nina bari haje kugenda muri zahama hama yanjye mugitegereze muzayibona twabonye se ko hari umuntu uzaza kukwirebera oya wo ngo naza we azaza ni Range Rover na hama nshaka aburumva azazana n'ibindi byinshi unihitiremo ahubwo ariko nago ibyo bintu twabigenderaho cyane kuri iki gihe ubundi uri umusore ugomba gukora ugakura amaboko mu mufuka gushaka amafaranga nabo bakobwa bakwisukaho reka wenda nguhe nk'urugero njye bunashira ingira kubera ko namafurangira ariko ubu nimara kuyabona njye nzabona banyuzeho bameze nk'inozi ziri kuri voka zaba ari nk'inozi ziri kuri voka da giriya shake tukwirukeho rero uzankire kuri lisite ya mbere nuyabona ariko none se wagiye kuri lisite ya mbere ubu ngubu yabona tayari ubwo ngubwo wamaze kubona wamaze kwisubiza ikibazo cyawe abakobwa mukunda amafaranga nyine reka twahanye impamvu ariko impamvu zirahari zinagaragara nanjye ngo impamvu igaragara uhita wumva ko ngomba kugushyira kuri lisite ya mbere mugihe nayabonye none kuki mugihe nawe mfite wamfashije ukaza kuri lisite ya mbere ayo mafaranga tukayashaka tukayabona ntabwo byoroshye impamvu bitoroshye kugira ngo wenda tuvuge wenda nk'umuryango muri rusange cyangwa sosiyete bazavuga ati buriya yabuze undi muntu ashaka nshobora kubyirengageza nkavuga ati nkafunga n'amazi avuga ati urukundo ari rwo rwa mbere ibiki n'ibiki ariko n'aya magambo agukoraho ukagera ukareba se ubundi ndi mu biki tuvuge urugero nk'umukobwa yari mwiza agashaka umudamu udafite amafaranga bamutesha umutwe sibye n'ibyo n'umugabo ubwe wowe wajya ubura hamwe bati ibigabo bifite amafaranga biramuntwaye biramutwaye yavugana n'umuntu gato w'igitsina gabo akavuga ati uwo ngo ashobora kuba afite amafaranga yanamwijyanira ako kantu ndabeshye kuko ntabwo ubeshye baramushika baramutwaye erega ubundi burya nyine iki gihe tugezemo ubundi uri umusore mwiza ugashaka umukobwa mubi icyo gihe iwanyu biba ikibazo ariko noneho iyo uri umusore mubi urabizi ko n'ubundi nta musore uba mubi muri make kamivuga gutya agomba gushaka ujya wa mu rugero se nawe oya nyine muri iyi minsi baravuga ngo umusore ni ikofi umukobwa ni ubwiza wenda ku bahungu ikintu kibara ubwiza ntibubara habara amafaranga ku mukobwa ubwo ni ubwiza niba ububuze byibura gira ubwenge reka nguhe nk'urugero natashye ubukwe bw'umujama nyine tu uri aho usanzwe ariko umukobwa yashatse yari umukobwa mwiza ariko ubwo umukobwa muri make ni nk'aho we yaramukoye umukobwa yakoye umukobwa yari afite amafaranga nyine menshi kurusha umuhungu umukobwa yari afite imyaka hagati ya 40 na 30 n'ingahe gutyo umusore nyine akirangiza segonderi ubwo urumva nyine byateje ikibazo no mu muryango aravuga ati se kuki usanze uriya mukobwa ukiragiza segonderi ubukiri umwana ubukiri umwana
ngayibaze none we yaravuze ati aho kugira ngo nze muri iyi si y'abakobwa n'amafaranga mfite reka nishakira uriya we ufite amafaranga birangira nyina gi kandi ubu yarubatse araryoshye agera mu modoka batembere kuboko yagushyize aga brushette ndese urumva cyari kibazo kirimo okay icyo gihe nyine ni ubuzima bwiza ubushaka ariko tugendeye ku rukundo byo ngo ntago bibara ugomba gushaka umukobwa cyangwa umusore mukunda nutitaye kuri ibyo by'imiryango yewe no kuguseka ubundi rukundo rwihanganira byose agera urambirwa nago arambirwa umukunda sharigero muzagira urumva muzagira ibazo bya couple bisanzwe couple turabizi ko abakundana cyabashakanye bafite ibibazo nago aburi ibibazo mugira ibyo bibazo byo kuba bya couple mugira ibibazo by'amafaranga ibyo bintu ni muramba na pe sindizi nese twaba dukundana twora gute kurambana nimba ari kuryama hasi tuzaharyama nimba ari kurya amazi ari mu rusenga tukarisha umutsima tuzabikora kuko unkunda nimba utankunda rero kurisha amafaranga uzaza ushaka za breba za buri gitondo nese nubibura nzagukizwa n'iki uzasanga isi genda da bazahita bagenda ubwo rero rwo nagaba urukundo ariko wenda nago turi kuvuga ngo mu gihe wenda umugabo yari afite amafaranga mukabana nyuma akayabura ugasigara ari wowe ukora oya kuba nyine wafata umwanzuro wati ngiyewe kanaka mfasha umwanzuro wo gukundana n'umuhungu utagira amafaranga cyangwa ufite amafaranga make ndi kuvuga wenda muri iyo case aho biragoye kujya ngo ufate umwanzuro wo gukunda umuntu udafite amafaranga kurusha kwa wa undi mwahuye yafite nyuma akayabura aho ngaho rero nayo nari mfite ikofi aho ngaho ntabwo wansuzugura ahunga urumva nyine wari usanzwe gukora ariko nari nari nsanzwe ariko nari umugabo ntihabwa intebe ntihabwa intebe none se nari mfite imodoka nari mfite amavewiti ntabyo mfite kuri iki gihe oya ariko mwari ariko nari mbifite wari ubifite ariko muri kumwe turi kubara ubuzima bw'iki gihe none se ubwo nzakugabura ibyo nkuye hese niba ntabyo mfite nari mbifite none se ko wari ufite bya kera ubu ngubu ntabyo mfite ko nyine nawe umugore aryo akabagore reka nguye nk'urugero barakora nabo abagore b'iki gihe ni bake cyane kubwa bose nyine se ubugeranyije ari kera n'ubu ngubu ni ryari abagore bakora kera warakora guzi ko uhita nudakora utaha umugabo wa kera we yahitaga avuga ati cishene ako kanya ariko umugabo ubu ngubu twarasezeranye ngiye mutunga ibiki n'ibiki dufitemo 50-50 ariko ntabwo ari itegeko kujya bibe 50-50 biterwa n'uko mwasezeranye ngayibaze twasezeranye 50-50 rwose ubwo twajya gusezerana ngavuga ati dusezerane ivangura mutungo rwose twaba dukundana yego ntabwo bibaho ku nyungu z'ibyo icyo gihe nyine biba bibaye ku nyungu inyungu zigomba kuzamo erega ntacyo none icyo gihe urumva n'abantu n'umuntu ugiye kubasezeranya ahita abona ko harimo ikibazo ufite imitungo nge nawe mfite nashakaga imitungo yawe icyo gihe rero abantu bikigiye kuntu tumeze ibyo turabyirengagiza tubari 50-50 kugira ngo sosiyete yo hanze itatubonamo nyine ibintu nk'ibyo ngibyo se ko sosiyete idakwiye nandi kugusubiza icyo kibazo nyine umbwiye icyo ni kugusubizaho nandi ndakubwira sosiyete itandeba ise sosiyete ni nsanzwe n'umugore wanjye twasizanye ivangura mutungo izayifatite ako se nimubwirirwa bazabagaburira ko bazaba bavuze ntabwo mwa ariko se ntabwo babagaburira none bazana gutera amabuye ntitukaye nyine tukabazagutera amabuye aha ako nari ndi kuvuga wenda musho inyungu nari mvuze wenda ntabwo uzumvishe cyo wenda kwa mfite business ikintu nkora sibyo ndabyumva fiti deni tukazana ibyo bintu bya 50-50 banke niza ntagizita ngo byahoze ngo ari ibyawe ngo hanyuma baba ati umutungo we n'uwawe byose turatwara urumva mu wa mudahombye yanze umwarimu ufitanye iragiye bya kimwarimu ufite kiragiye kandi bagafashe wenda ibyo bintu ufite ku ruhande wewe wenyine mwasinye wenda ababyita arya ivangura mutungo ibyo ngibyo nyine urugero mayi rurumvikana nasi yo si impamvu ufatika iyo ni impamvu ifatika icyo gihe iyo habaye impamvu nyine mwumvikanye uzanye nk'ibyo bya kredi icyo gihe nyine muhita murengera inyungu z'urugo aho ngaho nyine birumvikana mwagenda mugasezerana mbese ubwo sosiyete ibigezeho ikibazo icyo gihe sosiyete izabigeraho ikibazo nimutandukana ariko nimukomeza kubana bazavuga ati bari abantu ese burya ba bantu basizanye ivanguramutungo uzi ko ari bo babanye neza kurusha ba bandi nyine ni imyumvire nyine y'abantu mu Rwanda ndetse n'ahandi hose ku isi twebwe tureba ibintu bigaragara ntabwo nyine twebwe twimajina ibintu
bareba nyine ubundi baravuga ngo zirazishya bwacya zikazima wenda niba mu rugo barara barwana mu gitondo barabyuka bagende basange bameze neza ibona bagiye barufitanye no kuboko ako kantu ko kurara utimvagurwa nagari nganye nawe byibaza ni handi mu rugo uzaburara no mu gitondo byuke wambare neza ugende nyine ujye ahantu nire se wabona kwa buraye ntuzasaba nago byakunda reka wenda ngwe nk'urugero ngize gukura nk'ahantu kwa ko bari bazi ko ndi umuntu nyine urawufite amafaranga biranya nani igice cy'icumi mfite nabwo ati se mwamaye desa nkajya kurya umutsima barayanyima kuko bavuga ngo wowe uri umukire urayafite bavuga kuri no kwikinira bavuga nyine kuri no kwikinira icyo gihe inzara irakwica kubera iki kwa kundi bakuzi wowe wabwiriwe urangije uyambarishijwe neza muri nimba wabwiriwe ambara imyenda bigaragara ko wabwiriwe nyine none se urajya kwambara imyenda y'ibihumbi mirongo itanu wake 200 ibyo bintu bibaho ere guba warayiguze none se icyo gihe nibwo upfuye kabaye icyo gihe urapfuye inzara irakwishe inzara irakwishe none se wajya kwa kumwe urara nambara nabi njya mu muhanda niyo gahunda yewe ayoye aho ngaho nyine no kuri kwikinira kuko ibaze kumara ubwo nibura wari waburara nk'iminsi ibiri yikurikiranye ntabwo uraburara iminsi ibiri ibaze rero umaze iminsi itatu ibaze ukuntu byabimeze none wawe ndi ukagira ukambwira ati wampaye amafaranga 200 ko nshonje nkajya kurya umutsima wa desa we ntago we azumva ko ibyo uri kumubwira ari nka joke ntago azita ku kibazo ufite none se ni gute ubonye amafaranga 2020 byo kujya kugura wenda ntago ashobora kumva ko iyo myenda wanayiguze kera ukabukika ntago erega abanyarwanda turebe bigaragara yabyumva se wapi ariko ni abantu muri rusange ni abantu ese ubwo wambwira ngo wambaye ikote ry'2020 nawe ukavuga ati nta n'igiceri mfite nkabyema kandi bibaho ukabamara n'icyumweru utarabona igiceri cy'ijana urumva rero ko abakobwa ubukene atari akantu kacu abakobwa nyine mukunda nyine karabaye ntabwo ari karabaye mukunda karabaye tuba tuvuga ati n'abana tuzabyara byibura bazabeho ubuzima bwiza ntibazabeho ubuzima nabayeho bubi bwo mu bukene niyo mpamvu rero icyo gihe uhita ujya gushaka umuntu udakunda kubera ko wowe urebera ubukene ese ubundi ubukene buraryana tu buraryana ubukene buraryana nta n'umuntu wifuza kuba mu bukene naje te inzara ite mama ndetse njyewe tufate nk'urugero nimba naraburaye iminsi nk'ibiri ikurikiranye wowe ukaba utaraburara umunsi n'umwe twahurirayo ndetse ubwo urumva nyine urumva najya gushaka umugabo w'umukene njyewe niyo mpamvu rero mbabwiye njyewe abantu bakurikiye bambariyo mbabwize ukuri umuntu utaricwa n'inzara ntabwo yatekereza neza burya umuntu washonje atekereza neza uwo abantu bafite imishinga reka nkuru abantu bafite ibikorwa bihamye babitekereza watekereza wariye yego ahubwo se wakora ikitari ngambwira nk'umuyobozi ukomeye waba bari abakire wenda abayobozi benshi sinakubwira ko mbazi n'amateka yabo ntabwo mbizi neza ntabwo nakubeshya ariko 90% bose usanga barakuriye mu buzima bukakaye n'aba businessman bose ehe njyereka wenda none se kujya ngo umwana wawe azaruhe wabigiyemo hakiri kare hanyuma ukamwubakira akaza nawe akomereza kuwo murongo mwiza ubundi ujya kubyara umwana nta bushobozi ufite muzihe nzira icyo kibazo niyo mafuti mababaho ubundi icyo cyita kiba ikibazo ubundi icyo gihe wowe shaka umugore mbanze mushaka amafaranga mutiganye n'ibizatunga umwana none se reka nk'urugero atatu ngo ko mutabyara yasoze iyo ni ya myumvire y'abantu icyo gihe urabyita reka wenda ngo nk'urugero uri umukene w'umugore ushakanye n'umugabo w'umukene w'umugore umugore ukene icyo gihe ikinyarwanda cyanjye n'igihe cyanjye baragihangayira icyo gihe buri mwaka urabyara kandi noneho usanga nta bushobozi ufite ariko buri mwaka urabyara ese abo bantu ubabyara ni ingurube k'ingurube ari y'ibwagura igajugunya hariya ku musozi ikirerera ntabwo nyine ntabwo uba uteganya kubagira nyine kubajugunya ariko n'abagabo bajya babizanamo uruhare noneho bya bintu bavuze ngo abagabo ngo bagomba kubahwa no gutinywa niba ari ugutinywa simbizi neza abagabo bagomba kuba bafite igitinyiro wewe azavuga ngo ndashaka abana wowe abakubyaze urumva ko umugore w'umucishije make nyine ugasa nk'umusuzugura akaba ariyo makosa avamo nyine akabyara buri gihe reka kubyara birarushye ntabwo ariyo wakwishimira guhora babyara buri gihe ibaze kubyara abana 8 urakodesha hari abantu batabitekereza ngo niba abandi nyine baba barasayitswe n'inzoga inzoga ziba zarisha icyo gihe iyo uri umugore ukora iki wowe umugabo uramuhima
umugabo nawe ntabwo abashaka kubyara. Uwo mugabo ni ukuza nijoro yananiwe, madamu urihe? Papa. Pa, ako kanya. Ugasanga nyine wowe n'umugore ntabwo uzi uburenganzira bwawe, uragiye uhise ubyara. Babumenye, ntibabumenye. Abagore nyine, abagore badukurikiye, mumenye uburenganzira bwanyu. Abagabo b'iki gihe barasaze. Umugabo azaza yanyweye inzoga, yanyweye urwungi rwa 500, aza kubwira ati garama hariya, akora ibyo akora usanga urabyaye. Icyo gihe umugabo we ntabwo abyitaho. Rero bagore mbagiriye inama, muramenye. Baramenye. Ariko njye nshimiye abantu bashyizeho ibintu by'uburinganire n'ubwuzuzanye. Kuko urumva uri kubabwira nabo kutareba gusa ngo mwubahe, nawe agomba nyubahe, twubahane, bibe tunganye tunganye, cyangwa kukantu we ntabwo ukemera. Ibyo ntabwo bibaho. Si ibyo bibaho. Si se bitabaho. Ngaho reka nkwereke. Ngareka nkuremo impeta ngo propose none ndeye kubanyemera. None se oya. Ese ibyo ni ubwuzanye n'uburinganire? Ehe. None kuki ndashaka amafaranga yawe ufite kuki ndashaka kunyaryaho? Ganyire byemere ngiye ngo propose impeta ndayifite hano. Byemete oya nyikuremo. Tayari cyagiye umaze nyine ubwunyeretse ko ndimbwa ndi rubebe nawe. Oya oya. Kuki utabyemese? Ngo nyine abantu bagera kuri urwo rwego rwo kubana ruko bakundana. Naje se nimba nagukunze. Nereta nyine ubwo dukundane ni dukundana bizacamo. Reka nangire nerete. Ariko burya nyine ubundi abantu b'iki gihe uko batekereza. Nkangwa ngo umukobwa arankatiye habona. Muraye mubibona kankatiye. Eri njye wavuga. Njye arankatiye. Ubwo murano ko kigiye nabwuzuzanye bukibaho. Nese nimba umuntu ankatiye ku manywa y'ihanga izuba riva. Basi reka umbwira ati ndabyemeye, byarangira nyuma ukanyitakara. Nka kwitakara. Eh, ukambwira ati shkida. Nese ubwo urumva niki cyagukomeretsa cyane? Nje cyangwa mu ruhame cyangwa twiherereye twembe. Nje buri akuze ku uzu mwanya umuntu barabitekerejeho bavuga reka nzabwira mukobwa ko mukunda. Oya, hari ugukunda umuntu no kumupropose nyine bya bindi bakora. Ubundi se propose umuntu bimeze bite? Propose umuntu mugomba kubana. Yego. Ese uramubwira ati tubane mutarakundana? Tayari. Yee! Njye nkunda ibintu bije nyine vuba vuba. N'abantu ba kera burangiye abantu ba kera match respect kabisa. Njye umugabo wa kera. Ibintu bya kera wapi? Ibintu bya kera reka tubigenderemo. None se reba nk'ibintu ngubu uraje ngo muranyaka 5 mukundana. Popo yaragendaga akakurambagiriza. Akakuzanira icyuki hari nakujurira. None se ariko iby'iki gihe ako ufite amahirwe yo kwihitiramo nta muntu uguhitiramo. Aya, ibyo bo ngo byabaye inshinwa. Wakwifuje ko baguhitiramo nabo uwo baguhitemo agahita yemera ntakuburana. Icyo gihe nyine umukobwa we abakobwa bakira bo ibaga afite gahunda ko agomba kuba iteka ryose agomba kurinda ubusugi bwe. Ariko ab'iki gihe Njye mbaciriye ubanza mwa bakobwa mwe. Urubanza rw'ikimeza buramamanzi. Mwe mwamamanzi. Ubwo ni kiko turamamanzi. Nese mwe mubwiye ni kiko turamasuke. Nuko nyine ara. Oho bisuge. Ngenda mwa bakobwa mwe ngiye muri kutureba hano. Ngiye nabwiye ko na mukobwa w'isuge kibaho. Abakobwa bari abakera kubwa ba mama. Naho mwebwe. Umwana agiye imyaka 8. Umwana w'imyaka 8 ahita byara. Ajya. Umwana w'imyaka 8 abazi kujya muri gatuza abasore. Ntabwo ukomeje ariko wenda ibyo tuzabiganireho ubutaha. Aho ngaho ubwo icyo gihe ntabwo kiba kiragera, aho ngaho araba akiri umwana cyane. Nta kibazo, ugire uko ubishaka, reka tubigendere muri iyo sanze. Ariko ntabwo nyuzwe nawe, ubu tuzagaruka ubutaha weho. Ntabwo nyuzwe nawundi, ariko nta mukobwa atari amafaranga wapi. Ese njye nzakuzanira ariko umusambi nyine se kuki nakwemera kurara ku musambi hari undi wandaza ku gitanda cyiza? Icyo gihe nyine wowe uzasagwa hari undi kuraza ku gitanda cyiza, ariko ukarara neza nihandi uzarara ukubitwa ufite amarira, ariko cyagiye waraye ku musambi ko hari ukubitwa nakenye se nyine. Icyo gihe ni ya myumvire nyine, sinabona ukuntu bisobanuramo. Icyo gihe ni ubujiji, nabwita nk'ubujiji bw'aho ngaho. Ariko none se ubwo uzarara ku musambi ukubitwe
wowe urare ku gitanda cya miliyoni matura nziza ukubitwe umusahuri urambike icyo gihe ninzu zababara cyane ninzu zababara uri mu bikene akaba ari no gukubitwa we ntabwo yababara we ubundi kuza we aba yarihambiriye aba yarihambiriye nyine kuza nyine tuwe aba aza akurikiye nyine ubwo bukene ariko icyo kintu cyo gukubita abagore n'ubu nkite gute n'ubwenge buke wende icyo ni ikindi kintu cyaza ubutaha giri n'icyo ubwira nyine abadukurikiye kuri icyo kintu wowe uko wakabyifuje ese wakwifuza gushaka umugore ukurusha amafaranga cyangwa wakifuje kuyagira ugashaka umukobwa nyine ugushatse yumva ko yishimye ashatse umugabo ufite amafaranga nyine ngiye ikintu nabwira abadukurikiye muri akanya nge nivugiyeho navugiye mu bandi kuvuga ko ubundi nimba uri umusore we haranira ko washaka amafaranga nabo bakobwa bakazaza basanga nyine ufite amafaranga wishaka nyine kuvuga ngo bamfashe iki n'iki wapi we shaka amafaranga ubundi abakobwa bazizana rubyiruko rero mudukurikiye ajya babwiye mukura amaboko mu mufuka mwiteze imbere mushaka amafaranga niyo waba ufite amafaranga make gahoro gahoro ni rwo rugendo natwe gitsina gore tuyashake tuyahiga ari menshi cyane noneho batwirukankeho nabo tubiryeho ibaze iryo shema ry'uri umukobwa ngiye nkaza kukwirukankaho ufite amafaranga ukurikiyeho ako kantu ni keza rubyiruko dukura amaboko mu mifuka dukore cyane cyane iki ni ikintu ngiye nabwira abakobwa mwishaka kuvuga ko muzatungwa n'abasore gusa bakobwa bari nimwebwe bari mu Rwanda rw'ejo mushaka amafaranga ushaka umuserega nawe utamukurikiye amafaranga ushaka umusore wo ugenda muri VIP yawe ni gute se umuhundo umusore yakwanga ugera muri VIP yawe nibibaho natwe reka tuyashake twubaka umufuka nka we shaka amafaranga nyine ibindi bizazanya ariko nabo bafite amafaranga ntago tuzabanga kuko natwe tuyafite abadukurikiye rero turabashimiye muze kuduha ibitekerezo muri comment mutubwire uko mubyumva nuko mufata ndetse nuko mwabyifuza muduhe n'ibitekerezo by'ibyo mwakwifuza ko twaganiraho kura subscribe like na share kugira ubashe gukurikirana ibiganiro byacu neza mugubwe neza murakoze.